Twongeye kubasuhuza abakunzi ba The Vibes Triple Rwanda, tugiye gutangira inkuru yitwa Amaraso si amazi. Duherukana mama Honore abujije Honore gukomeza gukundana na Juliet. Ese mama nabo haba hagiye kuvukamo ikibazo cyangwa n'ibyasano by'amaraso rigiye kongera kugaruka? Mama Honore yahise ahamagara Auntie Jackie amwemerera ko bagomba gufatikanya bakavuga ibanga bahishe imyaka myinshi. Mama Junior we aho yari ari yari asigaye afatwa nabi cyane, umugabo we ntiyari akimwumva, yahoraga amucyurira ko yamuciye inyuma. Mama Junior we yahoraga arira ababaye cyane, gusa ntiyamenyaga filime bari kumukinira mu maso. Mama Junior yahise atangira kwibuka kera uburyo yiyitaga ku kana ke, ariko Junior ntabyemere, akongera akigarurira icyizere atekereza ko bose basaze. Agape ubwo yari ari muri siporo abahuye na Junior nawe ari muri siporo, maze bararebana. Junior uraseka iki wowe? Icyo nshaka ni ukigezeho ushaka kubana nanjye wowe sasa urimo kwanika amenyo aho ngaho. Sasa ibigori ninde wakubwiye ko byeze? Icyo washaka niba kibonye urashaka kubana nanjye sasa, okay sava. Ahubwo mbwira uburyo uri umuvandimwe wanjye. Papa yarabikoze sasa. Junior sha, gusa icyambabaza ni uko ushobora kuba urimo uratuka so koko. Erega nta hantu njye nawe tuzahurira. Urashaka kubana na sister wawe se? Sasa naba umuvandimwe wawe naba nari ibyo ntabwo bisobanutse, ngo ni umwe papa wawe. Gisaza kikinebwe gusa kitagira gahunda ya papa gute ntibishoboka. Agape yahise yikomereza urugendo. Junior asigara amureba azunguza umutwe, ndetse bigaragara ko afite umujinya mwinshi. Junior yageze mu rugo atangira kuganira na papa we. Muri ako kanya Auntie Jackie ahita ahamagara papa Junior. Papa Junior, hari ikintu nshaka kukubwira, nagira ngo tuganire. Papa utambwira ko wari Auntie Jackie? Niteze ndi gukora hano hanze nasanze nawe abifitemo uruhare ibintu byo kuba ubukwe bwanjye bwarapfuye. Kusha ibyo bintu byaba ari byo, ntacyo umubwira ase tuganire ntasore. Muri ako kanya papa Junior yahise ahamagara Auntie Jackie. Auntie Jackie yahise yihutira kuza, maze yaje azanye na mama Honore. Bose bicara mu nzu na mama Junior ahari na Juliet bose bahari. Gusa umuryango wo kwa Agape ntawe wari uhari. Rero twaba tubasaba ko mwadukora subscribe kugira ngo dukomeze gusangira izi nyigisho zikubiye muri iyi nkuru.